Eric Ndagijimana ngo kuko byari byifashe ari i Nyamirambo, nyamuneka Rugangura Nepo ndetse na Mugaragu, ibyo kugarukaho muri iyi match ni ibintu bitarenze bitatu. Nepo, twatuma tubiganira hariya. Ikibazo cya Rayon Sport ubu ngubu, mbere cyari umutoza, n'ubu gikomeje kuba umutoza, ariko noneho cyavuye ku mutoza Bruno Ferry kijya no kuri Bakame. Bakame ubundi barabazamu ngo abatoza gute, abasimburanya gute? Ati: "Mbona Bakame nta kintu abigisha." Ikibazo cya Rayon Sport tugishakire he, tubyegeke kuri nde wa mugani w'abarezi? Buriya ekipe idatsinda, byanze bikunze zitukwamo nkuru, nk'uko Abanyarwanda babivuga. Byanze bikunze bigaruka ku mutoza. Ngira ngo ni nabyo ubwo abavandimwe bahamagaraga perezida wa Rayon Sport w'inzibacyuho, Murenzi Abdallah, yabigarutseho avuga ati: "Nyine abatoza bagomba kubibazwa iyo abayobozi bakoze ibishoboka byose hagashakishwa abakinnyi, kandi ugasanga no muri abo bakinnyi harimo ukuboko k'umutoza." Burya akenshi agomba kubisobanura. Urebye rero, dufashe imikino itatu, kumbwira ko ikipe yinjijwe ibitego 10 muri match eshatu, nubwo wenda imwe itari iya shampiyona, ariko still nyine ni ba bakinnyi, ni ya kipe, ni ya mitoreze. Ibitego 10 muri match eshatu, APR 4, Al Hilal 4, Al Merreikh bashyiramo 2, biba 10. Bareba abakinnyi bahabwa amahirwe yo kubanzamo, wareba uburyo bw'imisimburize. Nk'ubu nk'ejo abantu benshi cyane barebye uriya mukino bagiye bagaruka ku muntu witwa Vinyinu. Uriya muvandimwe Vinyinu yakinnye iminota 75, aza kuvamo hajyamo Fiston. Ariko abantu bakakubaza bati: "Vinyinu mu minota 75 nk'umukinnyi w'umuwinger, ni iki kintu yakoze? Yatanze assist?" Oya. Vinyinu byibuze yigeze acenga umuntu arashota? Arakereya se? Vinyinu arakereya? Vinyinu yavinyuraga ibiki, ko nta kintu avinyura koko Nta tubona na kimwe gihari? yakoze. Urumva nta vinyinu, ntawe rwose. Abantu rero bakavuga bati: "Iminota 75 ayikina gute? Nta wundi musimbura uhari, ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki?" Ubwongereho iyo kuri Al Hilal, ushyireho n'iyo kuri Cyane Nyamukandagira. Ni umukinnyi uri hasi pe. Ariko nyine umutoza nawe ntabwo umukinnyi yizaniye yakwemera ko yicara kubera ko atitwaye neza wenda muri match ebyiri zitambutse. Abantu bahita bavuga bati: "Uyu mutoza nawe urwego rwe turarubonye, ni umutoza w'amarangamutima kuzana umukinnyi nk'uyu udashoboye." Ni ukuvuga ngo rero agomba kumuporoteja mpaka hadi paka byanze bikunze. Ubu icyo ni icya mbere. Ku muzamu rero, ku muzamu mu by'ukuri yewe, ku ruhande rumwe Bakame kumutera amabuye, buriya buriya abazamu batandukanye n'abandi bakinnyi rega bintuze. Burya umuzamu mu kujya cyakoze ariwe wamuzanye, ariwe wagiye inama akabwira komite ati: "Uyu muzamu nimumuzane." Wenda avuga nk'uyu mwana nka Yves, urumva aho ngaho nabyumva. Ariko ndibaza ko muri abo bazamu bose bari muri ekipe ya Rayon Sport, uko mbikurikirana ngewe, uko mbibona, nta kuboko k'umutoza Bakame kurimo. Nta kuboko kwe. Umutoza rero, buriya muzamu hagomba kuzamo ikintu kimeze nk'aho ari impano mbere y'imyitozo. Kumbwira ngo umutoza ngo w'abazamu ngo ntabwo ari gukoresha ngo imyitozo ngo abazamu, ngo niyo mpamvu bari gutsindwa. Habanze hazemo iyo mpano, iyo talent ni ingenzi mbere y'ibindi bintu ibyo ari byo byose. Ntushobora gufata umuzamu w'umuswa udafite impano, nubwo wamukoresha imyitozo, ukazana abatoza batoje ba Van der Sar, ukazana abatoje ba Dida na ba Casillas, ntabwo byakunda. Ntabwo. Rero ari Urumva? ikintu kimwe ku muzamu, wenda ndi bugarukeho no kuri Bakame kimureba cyane. Buriya nawe se, ejo nganira n'umuntu umwe, ni umutoza mu bigendanye no gutoza abazamu, ari n'umukinnyi yatwaye igikombe kimwe hano mu Rwanda mu bikinirwa, aravuga ati: "Rayon Sport, iki kintu cyo kuvuga ngo uyu munsi ndazana Yves, ejo ndaba nazanye Gishweka, ejo wenda ndaza kongera nzane ndazana Kuyate, Kuyate. ntabwo nabyo bitanga umusaruro." Ikipe ya Rayon Sport, abazamu bose, buriya twabonye ko Kuyate aza mu izamu, twabonye ko hari ibyo abura. Ukanareba ukabona imyitozo byagezeho, n'umutoza Bakame avuga ati no mu myitozo ubona ashaka ko aregeza, kubera ko no mu myitozo yahagwa. Turabyibuka amakuru yavagayo. Gishweka aje, turavuga tuti twibuke ko amaze igihe kinini runaka adakina. Uyu mwana yivuye kuri experience, nawe harimo ikibazo. Utarama arambwira ejo, arambwira ati: "Buriya hari ikintu kimwe kigomba gukorwa, yaba umutoza Bakame akakigiramo uruhare uko byagenda kose, ndetse n'aba bakinnyi bakagiramo ikintu cya flexibilité, n'ubuyobozi bukaba binakunze bakimufashamo." Iyi myitozo nane, ekipe niba itangiye imyitozo ku isaha y'i 9:00, Akiseri, abazamu barabanza bagakora igice cyabo, mugaragu. Bamara gukora iminota yabo, umutoza mukuru akaza kubarekipera agiye kubakoresha imyitozo rusange. Bagiye muri Iyo minota 30 izafasha Olivier kugira endurance, inamufashe gukora izo parade neza, binamufashe kuba ari ku rwego rwiza. Icyo mugitekereza. Aravuga ati, ama nk'urugero muri ekipe, aravuga ati hari ukuntu twavugaga tuti urwego wenda turiho rushobora kuba atari rwiza. Hari ukuntu umutoza w'abazamu ashobora kubivugana na ekipe, niba abazamu bashobora no kuza mbere y'igihe. Ni Burayi bibaho, bati secteur turwaye ni izamu, reka abazamu tubaye byibuze isaha mbere bagomba kuba bari mu kibuga. Niba batangira saa 9, saa 8 umutoza w'abazamu n'abazamu bakaba bageze mu kibuga, akabafasha iki? Yaba mu buryo bwa endurance, nk'aba ba Olivier amaze igihe badakina, yaba mu buryo bwo kuzamura physique yabo, n'uyu mwana ukavuga ngo reka nawe mufashe byibuze agire iyo myitozo, tugire ibindi tumwongerera, kuko ntabwo uzagira iminota 30 banzanye abazamu batatu bose bari hasi ngo ube ubahaye iby'ibanze, mugaragu, byabafasha kuba bari bube beza. Erega si imyitozo gusa, Nepo, kuko niyo umuzamu yamaze igihe adakina, buriya umuzamu udahora muri lecture dije, cyangwa se udafite imikino myinshi, ni ukuvuga ngo imyitozo iyo ni physique, nta kibazo. Ariko ni ukuvuga ngo kwa kuvuga ngo ndi mu mukino, ndawusoma, ndajyana nawe, kubera ko ni ukuvuga ngo burya umuzamu, qualité ya mbere y'umuzamu ni ukuvuga ngo uburyo usoma match. Kumwe abantu banota ngo umuntu arahagaze, biri gukirwa imbere we, ariko abasoma match. Ariho hantu kubwira ngo niba umuntu ari muri médiane, uburyo ajya guteramo umupira, ugakora ikintu cyitwa anticipation, ni ukuvuga ngo gutekereza mbere ko igikorwa kiba, kuvuga ngo ese natera umupira gutya, nshobora kuba nari nasohotse, nateye intambwe ku buryo mpita nkutanga umwataka? Ese nshobora kuba nari nasubiye inyuma? Kuvuga ngo hejuru y'ibya physique nabyo binagenda, bavuga ngo ufite imikino ingahe ituma muri bya bitekerezo byawe uba umaze igihe urimo uratekereza ibi byo gusoma umukino. Ushobora kuzamura condition physique, ariko se byo imikino ni azakura he imikino ituma noneho urumva ku buryo aba yamenyeranye na bagenzi be? Na bagenzi be. Urumva iyo communication ni nziza, kuko iyo uri mu izamu, uko ugenda ukina match nyinshi, umenyerana na bagenzi bawe, ni ukuvuga ngo uko iyo automatisme iza, ibintu bigeraho bikikora, kuko uba uzi uburyo ubabwira, uba uzi uburyo bakominika. Ariko niba wabanjemo uyu munsi, ukazongera kugaruka nyuma y'imikino 3, nyuma y'indi mikino 6 ntugaruke, ubwo si ibyo bintu byazagenda gute? Ntabwo byakunda. Uno munsi imbere yawe hari Emeri na Rushema. Match ikurikiyeho nuyikinnye, ugarutse usanze hari Kirembi na Bangara. Hari Kirembi. Numva abo nabo communication iraza kubona, uvuga ngo ibyo ngera kuberaga demo ugira imikino myinshi uri umuzamu, ukabasha gusoma, ugasoma uwo mukino n'abakinnyi bagukina imbere, ukabasha kumenya ngo ese Kirembi iyo bajya gutera ama cross aturuka ibumoso yataka imipira gute, buryo uvuga uti niba ayataka buri gihe aza muri petite surface, cyangwa se azamuka akaba yayikuraho, njye buri gihe nzajya ngarida, cyangwa nzajya mu izamu, kuko nzi ko buri gihe aba uwa mbere, cyangwa niba afite iyo faiblesse, njye nzajya buri gihe niyatanta ko nshobora kuba nasohoka umupira nkawukuraho. Ibi byose bisaba ko umuntu yabonye match nyinshi. Izo match ko nazihari, umukinnyi umuzamu Olivier umukinije match ya APR akaba aryamye, ukaba ukoresheje Yves match ebyiri, ukabona arazitakaje, ejo bundi abona kuri match ya Mukura Victory Sport. Amahirwe menshi ni uko ari Olivier uzagaruka. Azagaruka. So, ko urumva yive rero- abareba bajya bavuga bataradutsindishije, Cyane. ati imipira yo hasi ntagenda, Basohoka ati nabi. ni ngo sohoka nabi, ngo Sortie zo ni ibiki ikibazo. n'iki byose. Twabibonye muri match, hari Ubu sortie kuri nk'ebyiri Mukura. yakoze zari byari ibibazo. Kuri Ntabwo Mukura byasohoka nabi pe. urabona Olivier yagarutse. Ikindi kintu, amakuru meza ku bareyo, nyuma ya match ya Mukura, Youssou Diagne na Basane bazatangira imyitozo. Ubwo abantu bari aho kuvuga hantu harakomeye, Axel. abantu bari kuvuga bati Kuri Vinyino- Youssou Diagne, reka duhere aho ngaho tujya no kuri défense. Hari ikintu twavugaga izamu, ariko se tunareba imbere ye umuzamu hari inde? Bro, ubushize Cimanga aza kuri derby, anasohotse avuga ati ariko Cimanga twamubonye, anakavuga ati ariko derby igira ibyayo, burya derby ku mukinnyi mushya, aravuga ati ikipe yanjye yatsindwa, ariko ngomba kuba byibuze nanjye nimazeyo ibyo mfite byose. Ariko niwebye Cimanga wo kuri match ya Al Hilal, ukareba Kirembe. Cimanga Cirembi kuri mu match ya Kirembe nimugoroba, Ramazan. Ubona nawe agifite kubona afite byinshi. izina ryiza akaba yazi umupira. Uri kumva, ubona ari byinshi agifite abantu. Aracyakeneye umuntu wo kwigiraho. Urakoze. Noneho dore Cyane. ikibazo gihari rero. Nta muri deri. Ntabwo ari leader, aha, ntabwo afite iyo leadership we ubwe, kuko ari bamwe no mu bakinnyi muraganira bati ni umukinnyi wakabaye. Areba vision y'umukino, kuko niwe mu libero, niwe mu défenseur nimero 5, uvuga ngo yakabaye ayoboye Rushema Chris. Ariko qualité ntabwo ari gukina Taille nka nziza nimero cyane. 5. Aha, Ahubwo dore ni ugukina ikibazo nk'umusweeper, rukizamo. afite umuntu umutegeka umubwira ngo mitinga umwataka, kora gera Aho niyo Diagne azazira. Aho akeneye rero umuntu wo kumuyobora. Niyo hantu Diagne yaza, batazabyibeshyaho, kuko ubona hari ikintu amaze kubona ku mutoza Bruno Ferry, abakinnyi be afite ukuntu abaryamyeho.